Oya, si uko Mama yangu, game over. Mwenye uwanja wake kaingia sasa. Game ishaisha hii, maana sio kwa huu mnala ulioingia. Nyine urareba ni njyewe utera inda njyenyine, ni njyewe utera inda nyine muri kino gihugu njyenyine. Wowe wagiye ukamanika ahantu hose ubonye wakugiza. Oya, si uko Nonese kurukunywa inda ntabwo byemewe. Njye utera inda njyenyine muri kino gihugu. Bakambwiye ko inda ari iyanjye iba iyawe. Inda ari iyanjye iba iyawe. Wowe wambwiye ko inda ari iyanjye iba iyawe. Hari ubwumvikane inda. None ko wambwiye ko inda ari iyanjye iba iyawe. Ntabwo ndi kubyumva. Ndakumva. Soma gutya. Sawa. Wavuze ko inda ari iyawe. Ni njyewe kandi ni gukora ngenda kurabiza. Njyewe ni njyewe utera inda muri kino gihugu njyenyine. Oya. Ya hene yawe nayiboneye mu kiriyo. Uwangahe rero? 25 yose. Tata mukinnyi wa musenzi we, 25 we, iriya hene yanjye urabona ariyo kugura 25? Ihene ifite umwana wayo niyo kugura 25? Uzi ko ufite la tête vide wowe. Ariko simbona kananutse. Kananutse se hari ubwo ariyo woroye wowe? Sanga ugenda uyizana nimba ijana uyarya. Ni ya yindi nini ariko. Ndaguhaho 5. Wowe urashaka kunkura amenyo wowe? Sigarana ibihano. Kuba 5 wanagabanyaho utwo rwango. Iyi ndayigurisha. God have mercy upon us. Jesu! Ihene ko umuntu ijya kuwukingana amahembe. None se wumva, reka kuwushingana amahembe. Wowe uhagaze hano uhari. Uhagaze hano uhari. Wayibonye? God have mercy upon us. Wowe wari uhagaze hano uhari. Ihene yarinze, ihene yarinze. Ubushize warambeshye ngo ihene yawe, none n'ubu uritorakoje, none irinda kangahe mu kwezi? Nyine ihene yirinze se ntibayijyana ku isekuru kakajya kuyibanga? Umutwe wawe kandi basuranye ivangamutungo. Rero ntayo ndekura, none ni njyewe ujya kuyibanguruza uno munsi. Kandi rero reka nkubwize. Ubishyireho imbaraga, ntayo. Reka Fifi, ushaka kunyenza kuko wa mugore. Wanjye kubizi ntiwabigarije aho ngaho, naho ngaho waje kuhagarara aho ngaho, icyo washakaga nabibonye, aho ngaho. Reka njye kuyibanguriza. Ntabwo urenganye nyine, ndavuze ngo ndekurira ihene kandi. Sasa rero ukareka nkubwire noneho nkubwize. Vuga wayireka, vuga kwanza wanuje. Iyi hene ndashaka ku None nuko utangiye kujya Buretse, no, no, no. Oya, buretse, no, oya, no, reka nkwereke, ntabwo nongera, nayirekuye nyine ihene, nayirekuye, ni nayirekuye. Ntabwo ubonye icyo utwaye se ngombe nzi kwishyura? Ihene sinayirekuye, twumvikane. Abureka. Twumvikane, ihene nayirekuye. Nanjye nyine wayirekeye. Ubu ugiye kuguma hano mpaka wishyura inkoni ihuse. Ihene nayirekuye. Ubundi wari wijyanye ihe? Ubundi buriya wari Ndekura nyine. wijyanye ihe? Ndekura. Ntureka. Babaza. Noneho ubu ngubu watukura aho ngaho. Nyine twumvikane. Twumvikane ibiki? Urareba, njye nawe twarasezeranye, aho kugira ngo tuzicane, uri kumva, twajya twumvikana. Twarasezeranye, uriho urajya kunyibira ihene. Ntabwo Uhora nari uzijyana, nyibye. uhora uzijyana, uhora uzijyana. Urabizi iyo ubushize ko wayijyanye ntuyigarure. Oya, nari njye kuyigurisha, mbambe ntabwo nari nyibye. Kuyigurisha, ongera ugasubiremo kuyigurisha. Reka Satani, ndaje ubindi, Satani, ndaje, Satani, ndaje. Ndabona Satani ashaka kuzangenda. Fungura mana, fungura uriya mugore, uriya mugore ni umusazi, ashobora kunyita hano. Fungurira, fungura. Gira vuba. Ariko aya mabya yafungura vuba vuba. Uretse ariko nawe uraje ujya. Mana we, fungura we! Watuje we, watuje. Nyine fungura. Mu kazi urambuye. Usize hano ukatoba. Nyine uri banza. Ubishyi noneho wankubise wazishyura. Umva nyine twumvikane, kumva, yewe muri ino minsi mfata amasaka n'amasakaramentu, kumva, subizi ko nsenga. Usenga hehe? Ejo bundi ntabwo nagufashe urimo uranywa inzoga? Oya. Usigaye usenga? Narihari, ntabwo nzongera kubikora. Ihene yanjye wajyanye ngiye kuyibangura warayigarura? Nabambwe ngo wayirajeyo ngo buzakiyigarura, warayize? Nyine noneho reka tugende tuyigaruze, tuzigaruze zose, sibyo? Urabona kumvikana bitera kunesha. Hanyuma? Hanyuma nyine tukavana amahoro. Ubundi ntuzongere kunjyanira ihene. Ingoto yanjye iri gucika. Nicike. Nyine ngaho mfunga. Nibanze ibicika, ba wumva nyine uko reba, wumva urushyi wari umpaye mu kanya, ubu nagushoboye, uriho uragerageza subira. Kandi reka tuvugishe, sibyo? Usibye yuko uri kumva ugiye kuzampohotera ukarinda unanyica. Ntabwo ari ukuguhohotera. Ushaka kunyica ugashyira mu mitungo yanjye. Wapfuye se? Ubundi hari ikintu. None se njye nawe ninde washatse ubu? None se ubundi umaze iki? Ntabwo wava hano, ugiye kubanza kunyemerera iriya hene wajyanye ubutaha ko ugiye kuyigarura. Uri kunyumva neza? Nurangiza kandi ukemera ko iziri hano utazazitwara, nibwo ndakuziritura ukavamo aho ngaho, utazongera kuntwarira ihene. Mu byo ukinisha byose sinzongere kubura ihene muri uru rugo cyangwa inkoko. Ejo bundi wanyaye mu masafuriya unywesha inkari zawe. Naramaze. Uretse kino fungura, fungura Fifi, Fifi! Kandi ufite amahane, kandi ugifite amahane. Fifi, fungura! Banza ugabanye umujinya. Fifi, fungura! Banza ugabanye umujinya. Fungurira runo ruziriko wansizemo. Ntabwo mfungura. Ziri ndabizi iwanyu Fifi, Fifi, ni ukuri kw'inyanya ngenda kwicira hano. Guma wikanyaga kikunike. Sasa Fifi, fungura. Nyine Mbabarira. Banza ugabanye amahane. Fungura. Kuko uraziritse. Ariko reka nkubaze. Uzi ko ukina na bene wanyu? Uzi ko ukina na bene wanyu? Uzi ko ubu se tuvugisha ukuri, uzajya ukubita niza? Ugomba kuba uvuyemo hariya njyewe. Akụkọ.